Isima umuswera yari yarushye, yari yagagaye. Binde? Ahubwo akazi ni furuta. Nk'uko mubimenyereye neza, iwanyu Zashi imeze fresh, Zashi njye nyirazo, Zashi Media, Zashi Entertainment, Zashi Empire. Nk'uko mubizi rero, iyi ni ya channel yanyu igiye kugicaho Entertainment Media Empire. Ahangaha niho musanga ibintu byose. Bo noneho uyu munsi rero nabateguriye umunyempano ukina comedy. Ndagira ati murebe video, muze kumbwira muri comment niba ibi bintu byazavamo, muze kubimbwira. Bo uyu ni umunyempano, ni umwana tumusanze mu kazi. Turagira ati mutubwire muri comment, kanda subscribe, liking ino video niba wayikunze, ahasigaye uze kunyandikira muri comment umbwire yuko uyu mwana abishoboye. Umunyempano wacu, uri tayari kudutamo? Ewa, ni imizigo, ubu ngiye kuyibaha mu minsi iri imbere pe. Hoya, agiye kuyidutamo none ahangaha. Gubatamo none hasi? Ugiye kutuvibinga nyine nk'uko wahoze ubidusaba mu kanya, sibyo? Twumve niba ubasha nyine, twumve ko hari ikizavamo kabisa. Ah, kuvamo bwo kizavamo, ahubwo ikibazo twumva, ikibazo nyine ngiye ndi kubura umuterankunga uzamurira channel yanjye nyine. Wayizamubona, kandi natwe turabizi neza ko turi bugufashe, uzamubona kabisa. Wowe reka udutemo, reka tugere kuri video turebe ibintu ukora niba ari neza. Duhereze video wafashe turebe ibintu wakoze. Yagutemera mu nzu. Ahubwo akazi ni furuta, icyo bita furuta urakizi? Full tank ni iki? Full tank. Ni iki? Full tank. Ni iki? Ntabyo nzi. Kuri kukimbaza se? Akazi nyine, ariko kundi bavuga ngo akazi noneho ntabwo kazapfa kurangira vuba. Sigaje Oh! akazi kangana iki? Ehe. So hejuru y'iki nka bya bisima ejo twamenye hariya mu gikari, ubonye isima umuswera yari yarushye, yari yagagaye. Binde? Uriya yari yakakaye, yagiye aravuga ngo kagiye hejuru biri burigize nimugoroba wari wagagaye, nawe urangije uhita uravuga ngo reka nyemere hejuru mana eko yo mana iriya wari kuyirangiza saa 1.